Reka nongere nguhe ikaze mu nkuru yacu y'uyu munsi, nanagushimira cyane uburyo ukomeza gukurikira ukanakunda inkuru tugenda tukugezaho, cyane cyane wowe uri kumva iyi nkuru umukazana w'ibanga. Igice cya 14 cy'iyi nkuru umukazana w'ibanga cyarangiye Nadine amaze kumenya ko yamenyekanye ku byo yakoze. Umusore Maurice we yari yamaramaje avuga ko nadakura ibirozi yashyize kuri Nkusi ararabonye ishyano. Ku rundi ruhande Muteteri wari wamenye ko Nkusi ari umwana wa Delila, yibazaga uko byagenze ngo Nkusi avuke mu buryo Denis atazi. Delila yari amaze kumenya ko Adeline yacuze icyangombwa mpimbano kigaragaza ko Denis ari se wa Nkusi. Adeline yari akomeje umuhigo wo kubanza kwigarurira Denis ngo bizatume Nkusi atamuzungura kandi atari uwe. Nkusi yarakomeje gushimangira ko urukundo rwe na Nadine ari urwa nyarwo, habura gato ngo amumenere ibanga. Iki ni igice cya 16 cy'iyi nkuru umukazana w'ibanga. Mu gihe uri kuyumva kandi kanda hano hasi ku ibuto ya like, mu gihe utarakanda no kuri subscribe nayo ukandeho, ndetse ukande no kukazogera bizatume buri nkuru dushyizeho uhita uyakira bitakugoye. Reka twumve ibyakurikiyeho. Dutangiranye na Muteteri atashye avuye ku ishuri, Delila amutwaye mu modoka. Muteteri atangira kwibuka amagambo Denis yamubwiye mu gitondo, ati uzaba umugore w'umwizerwa ku mugabo wawe, ibyo uzaba umukeneyeho byose uzabimubonaho. Muteteri amaze kubyibuka ahita abaza Delila ati ariko se mama, bigenda gute ngo umuntu abane n'undi myaka myinshi cyane ariko afite ibanga muhishe? Mbese muri make yumva bimeze gute? Ese byashoboka ko yakwishyiramo umutima ukomeye ku buryo umutima utamucira urubanza? Delila mu gushigukira hejuru kubera ayo magambo ahita abwira Muteteri mu ijwi rituje aruhukije umutima ati Muteteri, uracyari umwana mutoya, hari ibintu umuntu anyuramo bya bindi byo kumva agifite umutima woroshye bikaba ubusa, mbese nko kunywa amazi. Ese nkubaza ikibazo, uriya musore waguteye inda akaza kukwiyama akubwira ko urukundo rwanyu rurangiye, utekereza ko muramutse mubanye yatinya kugukubita? Utekereza se ko yatinya kuguca inyuma n'ibindi byinshi yakunyuzamo? Ese urumva waba ugifite uwo mutima wo kuvuga ngo uri gucibwa urubanza n'umutima n'ibikorwa wakora byo kumwihoreraho? Muteteri ati none se Denis ibyo byose yarabigukoreye ku buryo bumwihoreraho? Delila ahita yikoroza maze abwira Muteteri ati Mutete, wenda Denis ntabwo yigeze ampemukira na gato pe, ariko njye nawe tujya kubana hari ubuzima yansanzemo kandi ubwo buzima ngomba kuburinda. Rero ibyo uri kuvuga ni uko utarabyara ngo ubashe gusobanukirwa ibikorwa umubyeyi wese ashobora gukora kugira ngo arinde umwana we cyangwa urubyaro rwe. Muteteri ariruhutsa maze aravuga ati hari umuntu uherutse kumbwira ko ibintu byose nkeneye nshobora kubibona kuwo twashakanye igihe cyose namubereye umwizerwa. Delila ati icyo gihe birashoboka cyane pe, ariko bigashoboka iyo urukundo warugiyemo binyuze mu mucyo. Reka nguhe nk'urugero. Ese uramutse ukunda umugabo Muteteri, ariko uwo mugabo agashaka umugore, nyuma uwo mugore agapfa kandi nawe warashatse umugabo, uwo mugabo mwashakanye ukaba utamukunda kandi akubera inyamaswa, muri icyo cyuho ubonye inzira zikujyana muri wa mugabo ukunda, wagica ku ruhande cyangwa warwana inkundura yo kumugeraho? Muteteri amaze kubyumva yahise abigereranya n'ibyo na Nadine na Nkusi, ahita asubiza Delila ati byaterwa n'intambara ndarwana uko iteye, ariko irimo kwicana nkaba inkora amaraso cyangwa se kuroga nkaba umurozi, ni nkaho naba ndi kurya ibitangenewe kandi isaha n'isaha ibyo nariye mba nzabiruka. Igihe kiratinda cyangwa se kikihuta, ariko ndamutse nzamurwanira ngatsindira umutima we kugeza uwe bwe anyikundiye, nanjye nayirwana da. Delila yahise ababara cyane kumva ko Muteteri amwise umwicanyi, ahita yibwira mu mutima ataga agakobwa kazi ibyanjye byose none kari kurenzaho kakanyita umwicanyi kugira ngo kansonge, ariko sha tegereza gato nzakwihoreraho ibi byose uri kunkorera. Kumbe nubwo Delila ari gutekereza gutyo, Muteteri we nta n'amakuru na make abifiteho ku byo Delila yakoze ngo abane na Denis, nuko ahita amubwira ati Muteteri, buri kintu cyose cy'agaciro kigira igitambo, uzarebe ubusugire bw'igihugu ubwacyo haba haramenetse n'amaraso. Rero ibaza ubusugire bw'umutima wawe n'urugo rwawe ibyo wakora. Ikindi kandi nkumenera ibanga,
niba utazi cyangwa se udateganya gutamba ibitambo ntabwo uzigera ubona urukundo ukeneye na gato. Ku rundi ruhande Maurice ari kumwe n'umushoferi utwara Nkusi aramubwira ati Nkusi nagera mu rugo muri iyi modoka uhita unyandikira nkurangira aho ndi ubundi unyureho ibindi turabimenya nyuma. Kubera ko umushoferi Maurice yari yamaze kumubwira ku byo Nkusi yakorewe yarabyemeye, nuko Maurice ava hamwe n'imodoka ya Nkusi ari kwibuka ibyo amaze kuvugana na Nadine mu kanya gashize. Hari ubwo ishuri ryari rirangiye Muteteri akamubaza niba batajyana mu rugo. Maurice amusubiza ko hari gahunda afite. Muteteri amaze kugenda Maurice akabona yinjiye mu modoka ya Delila ahita asubira inyuma asanga Nadine mu ishuri. Nadine yifashe amapfubyi ubona ko ibitekerezo byamurenze cyane. Maurice ahita amubwira ati Nadine nabikubwiye kandi nta kirahinduka, ugiye kuva hano umbwira ko ugiye ku murozi wawe arogore Nkusi ibyo mwamuhaye, cyangwa se ejo uzasanga inkuru yakwiye Kimomo hose kuri umurozi kandi ntabwo nzongera gutuma uhura na Nkusi. Nadine koko wabaye iki ko mbere wari umukobwa w'umwana mwiza? Nadine ati Maurice ibyo nakoze byose nabikoze kubera urukundo. Maurice aramuseka maze aramubwira ati ngaho nyine urwo rukundo ukunda Nkusi nirutume umugarura aba umuntu. Niba umukunda koko uzahangane na Muteteri mu bundi buryo. Nkusi nahitamo kugukunda asize Muteteri uzamwegukane. Sha nanjye icyo nzagufasha nzakugirira impuhwe, na Nkusi nawe nzatuma kugirira imbabazi bibe ibya bya bindi bya dawe, bababarire kuko ntabwo bazi ibyo bakora. Nadine amaze kumva iryo jambo yahise yibwira ati aha oke umwanzuro ndawufashe. Kuba ubundi Muteteri atwitiye Nkusi ntabwo bivuze ko ntarwana intambara yo kwigarurira umutima wa Nkusi. Reka njye ku mupfumu amurogore ubundi nanjye ntangire urugamba rushyashya. Nuko baratandukana. Nadine abwira Maurice ko agiye kubikora. Kumbe iyo niyo mpamvu Maurice yarahisemo kugambana n'umushoferi wa Nkusi ko amujyana ahantu runaka kugira ngo Nkusi nagarukibe umuntu babe bari kumwe. Maurice amaze kubyibuka byose afata urugendo rw'amaguru. Ku rundi ruhande muganga Adeline ari mu bwiherero bwo kwa muganga afite agakoresho abagore bakoresha bapima ko batwite kagaragaza ko atwite. Mu kamwenyu cyinshi ahita avuga ati wow yes igihe nari ntegereje kirageze. Denise nubwo mbabaje ariko nyine nta mpuhwe zigomba kuza muri uyu mukino, ubundi nari ntaratangira none reka ntangire akazi. Ako kanya ahita ahaguruka akambara neza ubundi agafata telefone agahita asohoka mu bwiherero arimo kwandika ubutumwa. Ku rundi ruhande hari umushinjacyaha umwe wigeze gukorana na Alegisi ubwo yarakurikiranweho gusambanya Megan bivugwa ko atujuje imyaka y'ubukure. Yakira mesaje iturutse kuri Adeline igira ati ubu noneho akazi katangira, nizere ko uzabikora mu bwenge, urabizi twatangiranye misiyo rero tugomba kuzayirangizanya. Kumbe uwo mushinjacyaha niwe muntu Adeline yari ari kuvugana nawe kuri telefone avuga ko Delila yamubonye bityo akaba agiye kumwiyereka cya gihe mbere y'uko ahura na Delila na Nkusi. Ntabwo byatinze Denise aho ari mu kazi abashinzwe umutekano bamugeraho bamubwira ko bagiye kumufunga. Mu kubabaza icyo azirasubiza ko bagenda akabimenya ahageze. Denise ahita ahamagara Nkusi kuri telefone amubwira ko yaza mu kazi kubera ko hari aho agiye bitunguranye kandi ashobora kutagaruka vuba. Nuko yandikira na Delila ubutumwa amubwira ko agiye ahantu atazagaruka vuba, ariko yanga kumubwira ibimubayeho kubera ko adashaka ko Delila abimenya, cyane ko nawe atarazi ibyo ari byo, ashaka kubanza kubimenya. Ikirenze byo akaba atakiyumva muri Delila cyane. Amaze kumubwira abo ngabo ahita yambikwa amapingu. Uko ibyo biri kuba wa muganga wakoranye na Adeline ndetse unamukunda cyane ahita agerwaho n'abashinzwe umutekano bamubwira ko bagiye kumufunga. Ababajije icyo azira bamusubiza ko akimenya ahageze. Ntabwo byatinze Denise n'uwo muganga bagejejwe muri kasho. Wa mushinjacyaha yandikira Adeline amubwira ko misiyo ya mbere iciyemo. Adeline amusubiza amubwira ko abikora neza cyane, nawe arabizi ko igihanga kiri ku isahani iri imbere yabo ari kinini. Denise mu cyumba kibazwa haza wa mushinjacyaha aramwibwira amubwira ko akurikiranweho icyaha cy'inyandiko mpimbano. Mu kindi cyumba muganga François arimo ategereje ibyo bamubwira.
umushinjacyaha amaze kuvugana na Denis araza amubwira ko akurikiranweho icyaha cy'inyandiko mpimbano, ahita anamwereka urwandiko we ubwe yikoreye avuga ko Nkusi ari umwana wa Denis. Muganga Francois amaze kubibona byose yahise yiyamira, mu mutima aribwira ati ibi bintu byose bikozwe na Adeline. Umushinjacyaha ahita yisohokera aragenda. Ku rundi ruhande Nadine yahuriye mu kabari n'umugore wamuhaye imiti, aramubwira ati ndashaka ko usubiza inyuma imiti wampaye ukampa imiti yo kubimukuramo kubera ko ntabwo nkimukeneye, icyo namukundiraga cyararangiye. Umugore ati uri kubeshya muko, ku maso yawe handitseho ko hari imbaraga ziri kugusunikira kubimukuramo, gusa we humura turabigukorera nukora ibyo tugusaba. Nadine mu byishimo byinshi ahita avuga ati ni ukuri ndabikora ibishoboka byose munsaba, ariko mumukuremo biriya bintu agaruke ubumuntu. Umugore ati ufite amahitamo abiri, gutegereza ibyumweru 2 akoroherwa n'ibyo wamaze kumuha, ubundi tukaguha imiti ibimukuramo, uzatanga ibihumbi 250, naho niba ushaka imiti ifite ubukana bwuzuye bwo kumugarura akibuka byose aka kanya, ukeneye ibihumbi 500, ubwo urahitamo. Nadine mu kugwa mu kantu ahita agira ngo ararota, agahita avuga ati muganga ndakwinginze mbabarira, ayo mafaranga ntayo mfite, nta nubwo nshobora kuyabona, mana yanjye, ahubwo se ni gute imiti nakoresheje yo yatwaye ibihumbi 100 gusa, none iyo nkeneye ikaba ikeneye ayo mafaranga yose. Umugore araseka maze akavuga ati niko bikora mukobwa muto, nibyo bita kumanika agati wicaye kukamanura ukisumbukuruzwa, wagakwiye kuba warafashe icyemezo cyo kubikora uhamya neza ko uzakira ingaruka zose zizakugeraho. Mbwira amahitamo yawe kuko mfite abandi bakiriya benshi nshaka kuvugisha ngashyira muganga ibyo bakeneye akabibakemurira. Kumbe Nadine yarazi ko byoroshye cyane, none atunguwe no gusanga akeneye amafaranga menshi cyane, ndetse kuri iyo nshuro nta n'icyatanu yari afite. Ako kanya abwira muganga ati muga reka njye gushaka amafaranga ndagaruka kukureba. Muganga ati aho uransangura hazi. Nadine mu kuva aho yataye umutwe ahita yibwira mu mutima ataye amafaranga nta handi hantu nayakura uretse kuri Nkusi. Ese ndabigenza gute kugira ngo nyabone koko? Nta yandi mahitamo ngiye kumusaka iwe mu rugo. Nkusi ari mu modoka nyuma yo gutandukana na Nadine ku ishuri. Nadine agahitira kuza kureba uwo muganga, niko Nkusi nawe yerekezaga kuri bar resto. Shoferi yandikira Maurice amubwira ko bagiye kuri bar resto, ariko batarahagera Nkusi atungurwa no kubona Nadine mu nzira azaga naho baturutse. Ahita amuhamagara Nadine amukubise amaso umutima urakuka, ariko mu kwihagararaho abageraho Nkusi mu kubaza Nadine aho agiye amusubiza ko yari amusanze iwe mu rugo kumureba kuko yumvaga araba ari mu rugo kandi nta handi hantu afite ho kuba ari kuruhukira. Ako kanya Nkusi akimara kubyumva ahita asaba shoferi gukata imodoka bakisubirira mu rugo. Ishoferi amaze guhindukira ahita yandikira Maurice ibibaye. Maurice aho arabyumvise ahita afata moto yihuse ku buryo yabatanze ku gipangu cyo kwa Nkusi, yitsimba ku ruhande aho batapfa kumubona. Ariko bahageze imodoka igiye kwinjira Maurice ahita ahamagara Nadine. Nadine mu kubona nimero imuhamagaye arayimenya, nubwo ari wa mukobwa wandika amazina y'abantu muri telefone adakoresheje amazina yabo bwite. Mu kwita bagabanya volume ku buryo Nkusi atabyumva, Maurice ahita amubwira ati niwinjira muri icyo gipangu uraba wikururiye ishyano. Maurice ahita akupa Nadine agashya ubwoba. Abonye bagiye kwinjira ahita asaba shoferi guparika. Nkusi mu kumubaza ibibaye Nadine ahita avuga ati sheri uzi ko nari nibagiwe, nasize ntafunze ibikoresho byanjye ku buryo bashobora kubyiba, reka njye gufunga ndahita ngaruka. Nkusi ati ariko se ubundi wakwimuye ibintu byawe byose ukaza hano mu rugo tukabana? Oke reka tugerane ku ishuri ku buryo bwo kwihuta duhita twigarukira. Nadine ahita ahakana asohoka mu modoka akagenda yiruka abwira Nkusi ko agaruka kandi atari ngombwa ko bajyana. Nkusi mu gusigara byibazaho asaba shoferi kwinjiza imodoka bakaba bategereje Nadine. Denis aho ari mu cyumba cya polisi hahita haza wa mwavoka Buryakera. Amaze kumusuhuza aricara batangira kuganira. Buryakera ati rero Denis, urabizi ko cyagihe twasezeranye ko nzagusimburira uwo mwakoranaga kuva mbere hose,
nkaba navuga ko iyi ariyo kese ya mbere ikomeye tugiye gukorana, kuko ibindi ari ibisanzwe nko gusinya gusa n'ibindi. Bityo ugiye kumbwira ikibazo uko giteye neza, ubundi mbone kukinjiramo nshaka n'ibimenyetso. Denis mu kuzunguza umutwe aramusubiza ati ntakubeshye, ntabwo nzi uko byagenze pe. Ku rundi ruhande Adeline ahabwa ikaze ngo aganirize muganga François. Ati Adeline, ntabwo ndi kumva impamvu wakora ibi bintu, kuko ndabizi neza ko ari wowe wabikoze. Adeline mu kwishongora kwinshi ahita avuga ati muganga François, ariko rero amakosa ni ayawe. Gukunda umuntu cyane bikagera ku rwego ushobora kumukorera ibyo ashaka byose. None se François, tuvuge ko ujya kubikora utari uzi ko uri gukora icyaha? François azunguza umutwe maze Adeline akamubwira ati humura rata, nubishaka ntabwo urarenga ahangaha, kandi nturanahamara n'uyu munsi. Reka ibyo tunabireke twivugire kuri business. Sasa wowe dore icyo ugomba gukora. Uremeza neza ko washyizweho iterabwoba n'umugabo w'umukire witwa Denis, agukanga kubwira ko aziranye n'abandi bayobozi b'igihugu bakomeye, bityo niwanga kumukorera ibyo ashaka arakwirukanisha mu kazi, hakaba hari n'abatangabuhamya. Ako kantu gusa karakiza ubuzima bwawe. François aruhutse umutima agasubiza ati Adeline we, ubu nta jambo ryawe nabasha kumva ngo nkwizere, uretse no kuba nakwizera wangize injiji cyane ku buryo nawe ubwawe utari gukoresha ubwonko bwawe ngo utekereze. Hanyuma si byo ndamutse mbikoze birahindura ko icyaha cy'inyandiko mpimbano ntagikoze? Adeline abitekerejeho neza yahise areba hasi maze François aramusubiza atumva nkwibutse zimwe mu ndangagaciro z'ubuganga, urasanga n'ubundi ntaho zitandukaniye n'iz'amategeko. Kuba ibyo byakorwa nkaba nanafungurwa ntacyo byatanga, kuko impamvu yatumye biba ariyo wowe, ntabwo yaba ivuye mu nzira, bivuze ko n'amategeko yaba ari gukomeza kumungwa. Rero njyewe wimpangayikira ngo kuko ndaguma muri gereza, ahubwo utangire wihangayikire wowe ubwawe, kubera ko ibyo wishoyemo ukaba utabasha no kubisubiza inyuma. Nzategereza nubwo ukuri kwatinda, ariko ntabwo kuzahera. Adeline we, urambabaje cyane. Imyaka ngiye kumara muri gereza bizarangira mvuyemo, ariko wowe nubwo nabo mufatanije nimuyigeramo, uzahita umenya ko ari rwo rugo rwanyu rushya, kandi ntawe uva mu rugo aho atuye. Nadine amaze kubona Nkusi yinjiye mu gipangu, ahita asanga Maurice aho yitsimbye. Amwitura imbere amupfukamira amubwira ati Maurice, ndakwinginze nk'igihe gito kuko muganga yansabye ko mbanza gushaka amafaranga kandi ni menshi. Maurice ati nangahe se? Nadine ati ni 500. Maurice ati karabaye. Nadine, urabona ibintu wishoyemo? Kandi na Muteteri mu gitondo yabikubwiye, akubwira uko byazagenda igihe waba ubuze amafaranga yo kwishyura umuganga, none dore ibi bikubayeho. Rero winzanaho iyo miteto, ni wowe wabyizaniye, nta kirahinduka ku byo njye nakubwiye. Nadine mu kwikubita imbere ameze nk'uri kunamira Imana aramubwira ati Maurice, ndakwinginze mfasha basoma umunsi umwe wonyine gusa, ejo nk'iki gihe ndaba nkuzaniye imiti yo guha Nkusi bikamuvamo. Maurice yazunguje umutwe maze aravuga ati umunsi umwe ugiye kuyiba hese ku buryo urahita uyabona? Oke, nta kibazo Nadine, ndakomeza kugufasha nk'umuvandimwe, ariko umenye ko kuri Nkusi nta mikino mfite. Ikindi kandi ndongera kukubona uhirahira ugana kwa Nkusi cyangwa ushaka guhura nawe, umenye ko kuri polisi ariyo destination yawe ya nyuma. Nadine yahise ahaguruka aho ngaho yataye umutwe. Kumbe disi Nadine nibwo yaratangiye kubona ko ibyo yagiyemo bikomeye. Urukundo akunda Nkusi rwamukoresheje ibidakorwa. Mu kugera imbere ahita turikararira atitaye ku bamureba, ahita amera nk'umusazi mu muhanda, ku buryo yakomeje inzira yose akanarenga kuri kaminuza yabo kubera gutwarwa n'ibitekerezo. Akaza gushyigukira hejuru yumvise umuntu umufashe akaboko, mu kumwitegereza kumbe ni umugabo yari agonze. Ahita amubaza ikibazo afite ku buryo ari kugenda agonga abantu. Umugabo ariko kugarura amaso ku mukobwa Nadine arebye isura ikeye, mbese asa neza kubera inzobe, akomeza kumumanuriraho amaso areba igituza cye ndetse no mu nda yarakoze uko ashoboye kose ikaba ntoya. Akomeza ku matayo, umugabo aratwarwa yisanga ari gusaba umukobwa Nadine ko bajyana aho agiye akamugurira kamwe.
Nadine mu kubyumva kubwo guta umutwe uko niko yazunguje umutwe. Umugabo amufata akaboko amwerekeza ahaparitse imodoka ye, binjiramo ubundi bafata urugendo. Bari mu nzira umugabo aramubwira ati ariko se umukobwa nkawe koko n'uwo kujyana mu kabari twakwijyaniye mu rugo ko byose bihari? Nadine arikiriza umugabo agakata kugeza ubwo bisanze mu rugo rwiza. Umugabo atangira kumuha icyo kunywa basangira. Nadine we mu gucururuka yumva umugabo amubwiye ati wa mukobwa we, sha ubwiza bwawe rwose uramutse unsogongejeho naguha icyo ushaka cyose. Nadine adaciye ku ruhande ahita avuga ati 100,000. Umugabo atayo ndayafite rwose. Nadine aturanyishyura mbere. Umugabo ahita yikoza mu cyumba bigaragara ko iyo nzu ayibamo wenyine. Azana amafaranga ari kuyajugunya mu buryo bwo kureshya imbere ya Nadine, amusaba kuza kuyatora. Nadine mu guhaguruka aza yunama imbere y'amafaranga, ariko umugabo nawe amuzenguruka inyuma amwitegereza. Ibyo bibageza ku nzira yo gusangira imibiri. Muteteri yicaye mu cyumba cye avugira mu mutima ati Mana afasha nkusagaruke ibuntu kuko inzira arimo yaratannye, kandi sinamurenganya kuko Nadine yaramuroze. Ubwo ndi kugerageza kwihagararaho nkereka Maurice ko nzategereza, ariko iki nicyo gihe nkeneye Nkusi cyane ndetse n'umwana wacu. Ntabwo byatinze umukozi yaje kumuhamagara ngo bajye ku meza. Ahamagara na Delila wari uri kwitegura ngo asubire mu kazi. Batangira gufata amafunguro. Ku rundi ruhande muganga François ari kumwe n'umushinjacyaha amusaba ko yamuha akanya agahamagara umwavoka we. Bamuha telefone ariko François aho guhamagara umwavoka ahamagara Delila. Umushinjacyaha amaze gusohoka François ahita avuga ati Delila ndi mu mazi abira. Muganga Adeline yanyubitseho urusyo, ntabwo nari nzi ko agamije kuntura mu mutego. Ako kanya asobanurira Delila byose uko bimeze. Delila agatima kagahita gakubita ku butumwa Denis yamwandikiye. Ahita akupa François agahita ahamagara Denis, ariko kumva nimero ye ntabwo iriho. Amubuza ahita ahamagara Nkusi akamubaza niba ari ku kazi na Denis. Nkusi nawe akamubwira ubutumwa Denis yamwandikiye. Ako kanya Delila ahita ahamagara umwavoka bujya kera, agatungurwa no kumva amubwiye ko Denis afunze azira impapuro mpimbano. Ati igitangaje ni uko Denis atazi n'ibyabaye kuko n'umurega cyangwa umushinja ntabwo amuzi. Bujya kera yamaze kubwira Delila gutyo ahita avuga ati muri make abanzi banjye batangiye no gutera intambwe ijya imbere bashaka kunsenya. Arahindukira areba Muteteri aramubaza ati Mutete, igihe kirageze rero ngewe igihe cyo kurambirwa kirarangiye. Ahita umbwira intambwe yanyu ikurikiyeho kuko noneho ntabwo ndihishira ndakora ibishoboka byose. Muteteri mu gutungurwa kwinshi ahita avuga ati intambwe yacu ikurikiyeho mu buhe buryo se? Delila ati umva ngo urijijisha ndashaka umbwire. Delila ataragira ibindi bintu byinshi avuga. Ako kanya telefone ya Muteteri yarasonye. Mu kureba umuhamagaye abona ni Adeline. Ashatse guhaguruka Delila aba yabibonye ahita amubwira ati icara aho ngaho kandi witabe ndi kumva. Muteteri mu kugira ubwoba aritaba ndetse ashyira n'amajwi hanze intoki zititira. Adeline ahita avuga ati bite se umukazana w'ibanga, urabizi ko naguhaye ibanga rikomeje kukurinda muri urwo rugo. Gusa ndakeka ko Delila mu gihe gito araba atangiye gukeka ko njye nawe dukorana. Rero ndashaka kuguha misiyo yo kugukingira ikibaba ku buryo atazigera gukeka, kuko ibyo nshaka kugeraho natangiye inzira yabyo. Rero hari ikintu nshaka kunkorera. Muteteri mu gutitira kwinshi ahita yibuka ibyo yavuganye na Adeline maze aramubwira ati ariko wari wansezeranije ko nzagira icyo ngukorera wabanje kumbwira impamvu Delila yahisha Nkusi ko ari we mubyeyi we. Adeline ahita aseka maze aramubwira ati okay nta kibazo noneho reka nkikubwire. Muteteri mu mutwe arivugisha ati n'ubundi amatsiko yari yenda kunyica nubwo mpamagaye mu gihe kibi. Adeline ati sinakubwiye ko Nkusi ari umwana wa Delila ariko Denis akaba atabizi. Muteteri mu kubyumva ahita abaza Adeline ati none se byagenze gute kugira ngo Delila abyare Nkusi Denis atabizi kandi ari umugore n'umugabo? Adeline araseka maze akavuga ati ariko nawe wa mukobwa wigira amatsiko, ariko reka nkubwire uko byagenze. N'ubundi nimara kukumenera ibanga njye nawe turaba turi mu nzira imwe kandi naguhaye urufunguzo rukurinda. Rero uko byagenze ubundi byari umunsi umwe ubwo Delila yari amaze kubyara.
Ako kanya Delila amaze kumva ko Adeline agiye kumenera Muteteri ibanga, yari anamaze kwemeza neza ko burya Muteteri nta ruhara bifitemo, ahubwo kumukanga yabikoze kugira ngo yibere muri urwo rugo. Ahita ashikuza Muteteri telefone mu mujinya mwinshi wuzuyemo amarira. Adeline nta kintu aramubwira, ahita yikubita hasi arayimenagura, yikandagiza agakweto ka shinga yari yambaye irajanjagurika. Ubundi yicara hasi hamwe n'ibimene byayo riravuga ati Adeline, koko nagukoreye iki kugira ngo ngaraguze agati gutya? Delila akomeza kurira cyane. Muteteri nawe amarangamutima aramufata, agira impuhwe kubwo kwibuka ko wari nyirabukwe uri kwandagara aho ngaho. Ahaguruka amuterura, amwicaza mu ntebe, atangira kumukubita udushyi mu mugongo. Delila amaze guhora ahita avuga ati muri make wambeshyaga ko mfiteho ibanga kugira ngo ugume muri uru rugo. Mutete, ubusanzwe ni iyihe mpamvu ushaka kuguma muri uru rugo? Muteteri adaciye ku ruhande yahise amubwira uko byagenze ngo Adeline amuhe ibanga. Nuko akomeza avuga ati naho impamvu nashatse gukomeza kuba muri uru rugo nta nubwo ikanganye cyangwa se ngo habe hari aho ihuriye no kubagirira nabi. Impamvu ni uko ariho mfite honyine ho gukuraho kuba n'ibyo kurya, mbese nta handi nahungira inzira nyuma y'ibibazo mfite, mbese ni ubuhungiro. Indi nayo n'ubundi nyerekeyeho kandi ni ibanga, ariko nta kintu na kimwe yakwangiza kuri mwe. Delila amaze kubyumva atangira kwibuka ukuntu yafashe Muteteri neza ngo atazamumenera ibanga, kumbe Muteteri atanarizi. Agatangira kwiseka, ahitamo guhimba ikinyoma cyiza abeshya Muteteri gisimbura ukuri Adeline yari agiye kumubwira, ari nako gutumye amena iyo telefone ye. Nadine amaze gukorera ayo mafaranga kuri uwo mugabo akayabara, agasanga anerenze ibihumbi 100, yahise ataha. Mu mutwe we ataha ahita yibwira ati ngomba kurara nkoreye aya mafaranga uko byagenda kose. Aho gutaha ahita ahitira mu kabari, gahunda ari ukwibambaza ku mugabo umwe cyangwa benshi, gahunda ari uko ayo mafaranga agomba kuboneka. Adeline amaze kumva ibibaye kuri Muteteri telefone icitse, akomeza kumuhamagara ariko yanga gucamo. Aho araramwenyura maze arivugisha ati uko niko urugamba bigenda, akaruta kandi karakamira. Delila ahita abwira Muteteri ati Mutete, ndakumva cyane kandi n'ubundi ntabwo ubu byakuraho ko ibanga ryanjye urizi, kandi ntabwo nifuza ko urugo rwanjye rusenyuka. Nubwo Adeline yatangiye kurugera amajanja ntazi icyo agamije, bityo reka nkubwize ukuri. Umunsi umwe nabyariyeho Nkusi nibwo natangiye urugendo rwo gushaka kubana na Denise, ariko mu by'ukuri umugore wa Nkusi yari yabyaye umwana upfuye. Ndabagurana muhu wanjye, njyewe nigira nkaho ari njye wabyaye uwapfuye. Nuko mperaho nemeranya nawe kumurerera umwana ku buryo Denise azi ko Nkusi ari umwana we. Rero Adeline niwe muganga wambyaje, akanamfasha kubikora ashaka kunsenyera urugo akamvamo, ariko ntabwo nzi icyo agamije. Kandi umugabo wanteye inda ya Nkusi twari twarahuye rimwe turaryamana gusa, ubundi aranta aragenda sinanamuzi. Uko niko kuri. Kumbe nubwo Delila amubwije ukuri guke, yanze guhirahira ngo amubwire ko byamusabye kwica umusore bakundanaga ari we se wa Nkusi. Muteteri mu kubyumva ahita amubwira ati hanyuma se kwifungisha byo udashaka kubyarana na Denise byo wabitewe n'iki? Delila mu kubyumva nabwo yaguye mu kantu, ahita amubaza ati nabyo ni Adeline wabikubwiye se? Muteteri azunguza umutwe maze aramubwira ati aho naba narabikuye hose ntabwo ari ngombwa, ahubwo mbwiza ukuri niba ushaka ko mbi iruhande rwawe. Delila ahita yibaza ati ibi bintu na Adeline ko atabizi ko nifungishije, uyu mukobwa yabikuye hehe? Muteteri nawe ariko yibwira ati yaba wari uzi ko ibanga wamaze guhisha igihe kinini umugabo wawe Denise asanzwe arizi. Nuko Delila aramubwira ati impamvu nifungishije kwari ukubera ko kubyarana n'umugabo nta byanteye igikomere, nta kubeshye ntabwo nashakaga kongera kubyara kubera uburibwe nabigiriyemo. Muteteri aribwira ati nubwo bigaragara nk'ikinyoma. Delila ahita amubwira ko Denise bamufunze kandi Adeline niwe wabikoze, akaba azi impamvu nyabyo, bityo agiye kumureba ahita yihanagura ava aho ngaho. Uko amasaha yakomeje kwicuma niko Nadine yakomeje kuburirwa aho yakura umugabo wamuha amafaranga akamunezeza mu buriri. Mu gihe arimo gutekereza ko yajya muri karitsiye azi isanzwemo ibamo indaya kugira ngo ahurire n'umugabo,
yabonye umugabo winjiye muri ako kabari arimo utari umunyarwanda urebeye ku ruhu rwe. Atereka igikapu ku ruhande atangira gusaba serivisi ashaka. Nadine agenda amusanga amwicara iruhande atangira kumwereka ikimero cye, byanga gukora. Ageze aho yigira inama yo gucunga ku ijisho agafungura icyo gikapu ngo arebe ko nta mafaranga abonamo. Koko akigifungura kubita amaso inote z'amanyamahanga. Mu gihe atangiye gukoramo utanga serivisi ndetse na nyiri igikapu aba yamubonye, ahita ahaguruka amufata mu rurimi rw'amahanga ahamagara avuga ko umujura ashaka kumwiba. Kumbe Nadine we yarazi ko ubwo ari umugabo aramubona agahita atangira kumushamadukira kubera ko ari umukobwa mwiza. Birangira Nadine aguye mu maboko ataraye.